Amahoro dukomeje kwiga ku nyigisho ivuga ku murimo wa Yesu Kristo. Uyu Kristo ari we ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ni ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nimuza kureba ibyahanuwe kuri we mbere y'uko aza, ndetse no mu gihe cy'ivuka rye, uko marayika yabwiraga ababyeyi be ugiye uwo bahawe wari we, ndetse na ubwo uko yakomeza kwivuga ntabwo yajya gatandukanya uwari we n'umurimo aje gukora. Ni ingenzi cyane kuko birashoboka ko wamumenya ariko ntumenye icyo aje gukora, maze ukamumenya nk'umuntu mwiza gusa wabayeho, nk'uko hari abantu benshi bamutekereza gutyo nk'umuntu wabayeho akatwereka urugero rwiza. Ariko si uwo Yesu w'ukuri byanditswe bya bitubwira, si nawe uko yivuga ntagaruka yivuga. Marayika w'Uwiteka we yabwiye Yosefu aramubwira ngo uyu nguyu ni uzakiza abantu be ibyaha. Nuvuga ngo Kristo guhinduka umuntu kwe akabana natwe, hari ikintu bigambiriye gikomeye, ni ukugira ngo akize abantu batwarwa n'ibyaha, aba bature mu rugobata abunge n'Imana mu mwuzuro, kuko nta kintu ari bashoboye cyo gukora kugira ngo biyunge n'Imana. Kristo akora icyasabwaga cyose kugira ngo abacungure, abaho ubutunga, abaho mu buzima bwo gutungana bwuzuye bushyitse ubwo twebwe bwatunanye twebwe, agira igihe ashyirwaho ibyaha byacu arabihanirwa kugira ngo ubutabera bw'Imana bwuzuzwe. Ku munsi wa gatatu arazuka kugira ngo umwizera wese abarweho uko gutungana kuzuye, abe atsindishijwe imbere y'Imana, abe abazweho gutungana kuzuye, ahindurwe intungane imbere y'Imana, kandi n'ibyaha bye biba bibabariwe bikuweho byose, kubera ko Kristo yabyikoreye igihano kibikwiriye, akaba yaragifashe cyose akakirangiza. Uwo muri muruzuye ntuburaho na gake. Uwo niwe Yesu Kristo, umukiza w'abari mu isi bose. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero haravuga ngo nta cyaha yakoze, nta n'uburiganya bwabonetse mu kanwa ke. Yaratutswe ntiyabasubiza, yarababajwe ntiyabakangisha, ahubwo aritanga yiha idaca urwatsi ibera. Ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we, abibamanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho ku gukiranuka. Imibyimba niyo yabakijije ko twari nk'intama zizimiye, ariko none mukaba mwaragarukiye umwungeri w'ubugingo bwanyu, ari we murinzi wabwo. Nimuza kureba henshi bari kuvuga kuri Kristo, Kristo, Kristo. Ni Kristo umukiza, ni Kristo umukiza, ni Kristo udukiza ibyaha. Ntabwo turi buze kubitandukanya. Nituvuga umurimo we, uwo murimo we rwose ni uwerekeye kudukiza. Ntabwo ari uwerekeye kutwiyereka gusa, ahubwo ni uwerekeye kudukiza, kutwiyereka kugira ngo adukize. Ni cyo cyamuzanye. Mwene Data Pawulo ni wabivuze ngo icyamuzanye mu isi ni ukugira ngo akize abanyabyaha. Iryo jambo rikwiye kwizerwa rwose ko ari cyo cyamuzanye, kugira ngo akize abanyabyaha. Timoteyo wa mbere igice cya mbere umurongo wa 15, iri jambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ninjye w'imbere. Ni iki cyamuzanye? Gukiza abanyabyaha. Yesu ni umwumva wumve gukiza abanyabyaha, kandi n'umwumva gukiza abanyabyaha nabwo ntibirarangira. Mwumve Kristo waje gukiza abanyabyaha, muri bo nanjye ndimo, kandi ndi uw'imbere muri bo. Uri umunyabyaha. Nicyo cyamuzanye, kubera ko uri umunyabyaha cyane utabasha kwikiza. Ibaze ikintu cyakuye umwana w'intama w'Imana, ibaze ikintu cyatumye Imana ihinduka umuntu ikaza mu isi kugira ngo igukize icyaha, kugira ngo igukize umunyabyaha, kugira ngo igucungure mu bubata bw'icyaha. Nicyo cyamuzanye. Nyine najya mvuga uburyo uburemere bw'icyaha cyawe ni bunini cyane, ku buryo arabizi neza yuko ntabwo byumva uburyo ari bigari, ku buryo bisaba igitangaza kubaho cy'uko Imana ihinduka umuntu kugira ngo igukize icyaha. Icyaha ni ububi bubi cyane, ni ububi buteye ubwoba, ku buryo turi abanyabyaha cyane, ku buryo tutabasha kubyikiza. Bigombera Imana nzima kuza kudukiza, bigombera igitangaza gikomeye, Imana guhinduka umuntu ngo izidukize. Nguwo umurimo wa Kristo, ni ukudukiza twe abanyabyaha, kandi kudukiza byuzuye. Yaba ari ukudukiza urubanza rw'ibyaha, kudukiza imbaraga mbi zabyo, ndetse no kuzadukura ahari icyaha tukabaho mu bwiza budashira. Ibyo byose ni umurimo wuzuye w'Umwami wacu Yesu Kristo. Twabikesha iki? Byavuye kuki? Ni ku buntu bwonyine bw'Imana yatugiriye muri Kristo Yesu, ari we
wakoze uwo murimo. Yego rwose ni umurimo wuzuye wa Yesu Kristo ku bijyanye no gukizwa. Nta murimo wacu urimo ni umurimo wuzuye wa Yesu Kristo. Niyo mpamvu tubyita ngo ni ugukizwa. Ni igikorwa ngirirwa, warakijijwe cyangwa nturakizwa. Kuko nuvuga ngo warakijijwe, ukavuga ngo yego narakijijwe kubera yuko nkora sigeye nkora ibi ngibi kandi kira ntarabikoraga, sigeye ngerageza kumvira ababyeyi, sigeye ngerageza gusenga, sigeye ngerageza gusoma ijambo ry'Imana. Oya, ntabwo uri kumva neza iki kintu cyo gukizwa. Gukizwa kubera iki? Kubera Kristo wenyine. Ni we gisobanuro cyo gukizwa kwanjye, kuko ari we wankijije, akoze ibyo nasabwaga byose ku Mana, akabirangiza ku bwanjye mu cyimbo cyanjye, maze nkabona agakiza. Imana yansabaga gukiranuka, nta kuntu nari mfite kwabasha kumagarika imbere y'Imana, kuko uzabana nayo ni uwera nk'uko Imana yera. Ninde muri twebwe nta n'umwe ubasha kwera nk'uko Imana yera, kuko twese twakoze ibyaha twashyikira ubutungane bw'Imana. Abaroma 3:23. Rero muri twe twese nta wabasha kubona icyo ngicyo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, icyaha cyose dukora kigombera igihano cy'iteka ryose mure, kuko igihana ni Imana y'iteka ryose, kandi ntagishobora gutsindishiriza na hato uwo gutsindwa. Ibyo tubona muri Nahumu mu gice cya mbere. Bityo twese nta wabasha kubona imishyi y'ibyaha bye. Mbabarira ntago yakuraho icyaha muvandimwe. Mbabarira kuko ntago mbabarira ari igihembo cy'ibyaha. Igihembo cy'ibyaha ni urupfu. Urupfu rero ni rwo ruboneka rukaba rwishyuye icyaha wakoze. Rero mbabarira ntago ari igihembo cy'ibyaha. Niyo mpamvu itabasha kugukiza. Ahubwo urupfu ni rwo rubasha kugukiza. Ariko se nupfa urabukize gute? Kuraburimbutse. Kristo rero yaraje apfa urupfu wagombaga gupfa kugira ngo ubabarirwe wiyunge n'Imana. Niyo mpamvu urupfu rwe rwadukijije. Ni igihano kiduhesha amahoro rwose. Ni igihano cyanjye kiri guhabwa undi, bityo nkaba mpanwe, ariko atari njye uhanga, ahubwo ari Kristo hamwe mu cyimbo cyanjye. Nkaba ndaruhutse, nkaba ndababariwe, nkaba mbonye amahoro y'ukuri. Yego rwose, icyaha ni ubutware bukomeye cyane kuri kamere yanjye, kubera ko ndi imbata yabyo. Niyo mpamvu Kristo ubwo yapfaga ku musaraba, ibyanditswe byabitubwira yuko ngo nanjye yaranyishe, yishe kamere yanjye, dupfana nawe, tuzukana nawe. Byari kuba biteye ubwoba iyo haza kuba hatarabaho y'umurimo wo kwica kamere yanjye muri we, kubera yuko nari gukomeza kuba imbata y'ibyaha. Ariko hashimwe Kristo ko mu murimo we yishe na kamere y'icyaha, kugira ngo ntangire mbeho ku Mana, kugira ngo bishoboke ko nabera y'Imana. Niyo nakoze icyaha, niyo wizera akoze icyaha, ntagaruka asubiye mu bubata bw'icyaha, icyaha kikongera kikayobora ubugingo bwe. Ahubwo ni intambara ya Mwuka iri kubera mu mutima w'uwizera, aho icyaha gishaka gukomeza kumuganza, ariko Mwuka Wera agakomeza kumuneshereza, aho abizera bamagarirwa kumvira Mwuka Wera kugira ngo badakore ibyo kamere yabo ishaka. Ariko si ibyo gusa, iyi ntambara ifite iherezo, kuko abamwizeye ku munsi Kristo azahishurwa, ibyanditswe byarabitubwira yuko azahabwa ubwiza. Rero ntago umukristo yongera kuba mu bata bw'icyaha ngo abatwe nabyo abe mu buzima bw'icyaha busa, buri busa, nta kindi kintu. Oya, ahubwo baracunguye ngo babe mu bata bushya, aribwo bata bw'umwana w'intama w'Imana, kandi amaherezo bazahabwa ubwiza babaho icyaha kitagera by'iteka ryose. Ni umurimo wuzuye utaburaho na kamwe. Niyo mpamvu abantu bazahagarara mu ijuru ni abantu bonyine bavuga ngo agakiza ni ak'Imana yacu gusa. Umuntu wese ugitekereza yuko agakiza ari ak'Imana yongereho n'ibyo akora, ntago uzahagarara mu ijuru n'umunsi n'umwe. Ndagira ngo ubwire ngo ntago urakizwa, ntago uzahagarara mu ijuru. Kubera ko ngo abazahagarara mu ijuru ni abantu bavuga gusa ngo agakiza ni ak'Imana, niyo yonyine yadukijije. Nibyo nakora byiza byose, nzi yuko ikizampagarika mu ijuru ari umurimo wuzuye wa Yesu Kristo, ntabwo ari umurimo wanjye. Abo ni bo bazahagarara mu ijuru.
kuko mu byahishuwe karindwi mu murongo wa cyenda aravuga ngo hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo bavuga ijwi rirenga bati agakiza n'akimana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama bumva uko bazabwe agakiza n'akimana yacu n'ak'umwana w'intama abo niyo bazahagarara mu ijuru ntago ari ibyo kuvuga ahubwo nibyo bizera yuko agakiza ari ak'Imana n'ak'umwana w'intama ntabwo ari akacu n'agakomoka ku Mana yatwihereye nk'impano ntago agakiza ari igihembo cy'abakoze neza agakiza ni impano y'abanyabyaha Imana ibihera kugira ngo babashe kwiyunga nayo ntago ijuru ari igihembo cy'abakoze ahubwo ijuru ni impano ihabwa abanyabyaha bagira ubuntu bakamenyesha ububi bwabo bakabona ko Kristo ari wenyine mukiza wabasha kubakiza barangiza bakizera bagabaho babeshejweho no kwizera Yesu Kristo batabayeho kubwo kwiringira ibyo bakora kandi ibyo bizabahesha gukandagira mu ijuru ese nawe ni kubyizera nguwo umurimo wa Kristo ni uwo kudukiza ibyaha niwo murimo tugiye kugenda tureba mu buryo bwimbitse icyo yagiye akora mu kudukiza kugira ngo tubone agakiza kadashira ariko Kristo yaziye mu isi kugira ngo adukize ibyaha ntabwo yaje mu isi kugira ngo aguhe ubuzima bwa hano bwiza bwa hano mu isi ibyo rwose Imana ibasha kubikora ariko igitubwira ko ibyo bintu ikora byiza dukorera ngo ni ukugira neza kwayo kugira ngo bituhereze kwihana ubundi uzajya ubona Imana ikugira neza ngo Yesu we umpa ndakwizera kubera ko umpa gutsinda mu ishuri ndakwizera ko ujye umenya yuko icyo ni igihamya kizagutsindisha ku munsi urubanza kikubwira ngo narakwihishuriye kenshi nakomeje kugira neza kenshi kugira ngo ari wihane uhindukirire umenye Kristo noneho njyewe ukize ibyaha Kristo yaje mu isi kugira ngo adukize ibyaha wamenya Kristo wundi ukarimbuka ariko ugomba kumenya uyu Kristo ukize ibyaha ngibi byabaye muri Yohana igice cya 9 ubwo Yesu Kristo yakizaga umuntu wari utarabonaga ngamaze kumukiza ngajya mu rusengero akagenda avuga ngo nakize kandi umuntu wankije ni umuntu w'Imana hari abantu bazi ko Yesu nyine ari umuntu w'Imana umuntu nyine uturuka mu ijuru ariko ntago baragira aho Yesu kuri nyine ahishurwa ngo amenye uyu Yesu mu mwuzuro ukize ibyaha nawe agiye aravuga ati nakijijwe icyo umuntu wanyije ari yose ava mu ijuru ko nta muntu wakize umuntu avutse ari impumyi ngo atavuye ku Mana ati ngiye rwose sinanamuzi cyane ariko icyo nzi ni uko nari impumyi none ubungire ute ndabona barangije bamusohora mu rusengero ariko ndagira ngo wumve ikintu cyabaye ahangaha Yesu ukize ibyaha yaramwishure mu buryo noneho amenya ngo noneho uyu noneho wankijije uyu wankoreye ibitangaza mu buzima bwanjye uyu nguyu wagiye unkiza impanuka wagiye unkiza uburwayi ndwaye nenda gupfa noneho ndamumenye w'ukuri ku buryo ntabasha kurimbuka umva ukuntu asubiza ku gice cya 9 umurongo waho wa 34 aravuga ngo baramusubiza bati nabanze kubyemera ukwemera nyine Yesu Kristo basubiza uyu mugabo wavutse ari impumyi Kristo yakijije baramubwira ngo wowe wavukiye mu byaha bisani wowe utwigisha bamusunikira hanze Yesu yumvise ko bamusunikiye hanze aramushaka amubonye aramubaza ati mbese wizeye umwana w'Imana niko yamubajije ibaza umuntu wawuze umuhamya ahantu henshi birashoboka ko ushobora kuririmba indirimbo zivuga bya Kristo uhora umuhamya mu nsengero uhora uvuga ibitangaza gukoreye uhora utanga ubuhamya ariko utaragera kuri Kristo ntama w'Imana ukize ibyaha utaragera ku murimo wa nyawe wamuzanye derenge ya Yesu Kristo nawe aramusanga aramugarukira amubwira ngo mbese wizeye umwana w'Imana ikibazo Kristo ari kubaza uyu muntu wizeye uyu muntu wawuze umuhamya ahantu hose bigeraho wamusohora mu rusengero atari aramubaza wizeye umwana w'Imana 36 aravuga ngo nawe aramusubiza ati databuja ninde nkamwizera agamuzi nagamuzi uyu nguyu ukize ibyaha ati ninde nkamwizera Yesu aramubwira ati wamubonye kandi niwe muvugana nawe aramupfukamira ati databuja ndizere ni uyu nguyu ugomba kumenya umurimo w'umwuzuro ukamenya Kristo ukize ibyaha kandi akabikiza byose ibyo wakoze ibyo ukora n'ibyo uzakora byose kuko atabikijije byose atabiguhanaguyeho byose byagusaba icyaha kimwe kugihanirwa iteka ryose mu rwego kugira ngo ukishyure kuko ntabwo wazakishyura ukimareyo rero Kristo niwe ntama w'Imana ukuraho ibyaha
byawe. Waramwizeye.